Mfite umunyeshuri hano ukora akazi ko kwikamyo yambaje ikibazo ariko ndavuga ati namwerekanye babaze turebe. Ese birashoboka ko umupolisi yakwandikira mu gihe utwaye ikamyo uri kumwe n'umukobwa umukobwa arimo hagati yanyu? Birashoboka ko yabandikira? Ngiye yakimbaje ndaseka ndatembaga. Ese tica kubera iki umuntu umushoferi atwaye imodoka none hari abasore babiri umukobwa yicaye hagati yabo bamufata bakamwandikira? Mbese ibyo bintu bibaho? Nanjye nibyo nagira ngo baze nk'umwarimu twigisha kubera iki umuntu bamufata bakamubwira ati uwo mukobwa ashobora kugenda gukoraho agukoresha ibintu bidakorwa akaba yatuma ukora impanuka itateguwe. Ibyo bintu byarabaye urabizi neza? Byarabaye. Ryari? Hari weekend nuko natebuka itariki baramwandikira kubwira. None se wari ni ku modokari z'amakamyo cyane ku modokari nto? Amakamyo ntabwo ari imodokari ntoya. Ubwo wari uri mu modokari na shoferi umukobwa ajyamo hagati barangije barabandikira? Baramwandikira. Umukobwa ashobora kumukoraho ariko umupolisi amubwira byabereye? Ntabwo ni muri mujyi wa Kigali.